murabakandida batatu ngira ngo bemejwe na komisiyo y'igihugu y'amatora usibye wowe abandi babiri bahari ni bariya uyu munsi utari mu mwanya urimo ukaba ugiye gutora igikumwe cyawe wagitera kuri kuhe muri abo babiri urimo kubona His Excellency Paul Kagame ndetse na Dr. Frank Habineza none se ko maze uriya nkaruwize ubwe igihagararo cye kinarenze na ministeri w'intebe ahubwo ubu twese abakandida twese tugomba gukoresha ubushobozi bwacu abafite amashyaka basabye imisanzu bakoresha imisanzu y'abarwanashyaka abatayafite bagomba kwikorakora ariko n'inshuti natwe natwanga hashobora kudufasha mpa nimero yawe ya telefone nubwire n'abandi bose ibirenge wenda nshobora kutaguha ijwi ariko sirakwimara igiceri cyo kwiyamamaza po abantu bari I Burayi bakora akazi keza bagahembwa neza bakabona amafaranga menshi ariko nabo bakarya menshi bagasabwa byinshi burya amafaranga y'I Burayi aba menshi gusa muri Afurika inkotanyi ari ukuntu zaje noneho habaye mu bihe by'intambara noneho intambara irabanza igatera ubwo njye nasinye kontra muri Orefor yo gutangira akazi k'itangazamakuru itariki ya mbere y'ukwa cumi buriya mu nkotanyi nanjye njya nishyiramo kuko niyo mpamvu mujya muzavuga muti ese bari abantu b'I Burayi ko bakora iyi mirimo batagombye gukora nuko baba bakora iyo mirimo icyo gihe cyayo aho kwicara Choice Live none se ko buri mukandida uranyemera nk'impuguke muri politike unsubiza ako kantu gato ko buri muyobozi agira mandate agira ibintu priorities akavuga ngo ibi bintu bigomba kujya imbere muri manda yanjye niki ufite icyizere kingana iki wambwiye ko tutari buvuge imigabo n'imigambi yawe ntacyo bitwaye akwaza icyizere wowe ufite ku giti cyawe cyuko ibyo bintu koko nk'u Rwanda turi muri Afurika umugabane ugaragaramo kudeta nyinshi umugabane ugaragaramo ibibazo byinshi by'uruhererekane muri politiki zitandukanye ufite icyizere iki koko ko ubuyobozi buzakurikira buriho arizo ntumbero bazaba bafite nyine bazashyire muri gahunda ibyo bibazo uvuze erega burya iyo ibibazo bigaragara ikibi ni ukubica iruhande nkanjye mpamya ko mu ntumbero turambirije hano imbere ntavuze ibyanjye abaziyamamaza bose dukwiye gutega amatwi tukumva niba icyo kibazo kirimo muri izo za gahunda kuko namwe murabibona ko wa mugani turi muri Afurika y'ibibazo Afurika y'intambara ni ngombwa rero ko u Rwanda dushyira muri gahunda z'imiyoborere ibibazo bijyanye n'Afurika niko mbibona njye ku ruhande rwanjye nzabishyiramo noneho ningera kwiyamamaza nzabibasobanurira azabidusobanurira ngira ngo nibigere igihe cye cyo kwiyamamaza ariko ibyo byose twari tubibajije dukurije ku kazi urimo gukora ubu ngubu ko muri ibintu bumwe ndagira ngo ndaduse naho dusubira inyuma umuntu anamenye ese ahandi hantu wagiye ukora indi mirimo waba waragiye ucamo na mbere hose ni iyihe ngira ngo hariya muri ya minisiteri wagiyemo muri 2021 ego noneho mbere ya 2021 mwakoze hehe nibiki bindi mwakoze ntabwo iminota mufite iki kiganiro iri buduhazi ko ari myinshi ra kwihagije ibyo bitureke natangiye gukora navuga ko ntaranara nkirangiza amashuri yisumbuye nari mfite imyaka 20 nta cyumweru namaze mu rugo cy'ikiruhuko wahise ubona akazi nahise mbona akazi akazi nanakabonye ahubwo nkiri ku ishuri ubwo dukora konkuru yari igamije gushinga televiziyo y'u Rwanda ndayitsinda
ati ukimara kubona diplome uhituza nahise nza ntangira akazi k'itangazamakuru muri 90 muri 90 utangira na televiziyo y'igihugu nge nasinye kontra muri Orefor yo gutangira akazi k'itangazamakuru itariki ya mbere y'ukwacu buriya mu nkotanye nanjye njya nishyiramo kuko nibwo natangiye akazi itariki ya mbere y'ukwacu muri 90 hashize iminsi akaba ari iki rero gituma wishyira mu nkotanyi nanjye nyine ndakotanye aho ngo birasobanutse cyane ndabemera ubwo rero nyuma yaho sinigeze nshoma niba narigeze nshoma mu buzima bwanjye yenda sinaba narengeje nk'ukwezi cyangwa amezi abiri ndi muri shomaje navaga ku kazi kamwe nkajya ku kandi nubwo cyakoza maze umwaka umwe nkora naravuze nti reka nsubire muri university njya muri university niga imyaka itatu mvuye muri university kubera intambara nanone mpita nongera nsubira mu itangazamakuru mba umunyamakuru wa gatashya mu rakazi muri Congo ariko nakoraga mu bihugu byose by'aka karere turimo imyaka ibiri haba intambara muri Congo Kinshasa nambukira muri Congo Brazzaville ngeze muri Congo Brazzaville namaze imyaka ibiri naho nkora akazi gasanzwe ko kwigisha nigishaga icyongereza n'igifaransa mashuri yisumbuye yaho paf nambuka nyuma njya muri Cameroon naho mama ari imyaka ine cyakoza muri Cameroon ntago nakazi nakoze ahubwo nasubiye mu mashuri niho narangije y'amashuri yanjye nari nigaga inyakinama nyina yarangije muri Cameroon muri 2003 ngiye mu Faransa none aho rero noneho ni ugukora ya mirimo yose mujya mwumva abanyafurika dukora turi Burayi fucking jobs byose nta burya rega burya ibyo bintu ntimuzigere muyita gutya imirimo imirimo yose ni imirimo sinzi umurimo navuga ntakoze harimo imirimo abanyarwanda bashobora kuvuga ngo akabazo k'amatsiko wogeje abapfu se wogeje imirambo ya wogeje imirambo ariko warakubuye wakoze mu nganda n'aya makarito warakubuye ku mihanda wakoropye amatoilette ya ndibuka ko nigeze bigeze gushaka kumpa akazi ko gukora mu igaraje kandi nahereye ku mapine mazemo nk'ukwezi ngiye amapine yakora iki ubwo kuri gukora amapine ubereze ko haba ari mashini nyine zibikora yego ariko gufungura amapine ku modoka bari bagiye cyangwa gukura amapine ku majante bari bagiye kuma kontra ndavuga nti moyo muretse gato ubwo nahise mava njya mu kandi nako k'inyubako ubwubatsi ariko bwo mu nzu imbere gushyiramo za meuble gushyiramo utubati aho kahembaga neza cyane kuko hari mu mujyi ukorera abantu bakomeye unahembwa neza ariko ntabwo nakwicara ngo mvuge ngo nabaye umubaji cyangwa se ngo nabaye nakoze muri atelier ntimwa abanyarwanda mwahitamo uvuga ngo iki ngiki nyamara niyo mpamvu sinavuga urutonde rw'utuzi twose wakoze ahubwo gusa kubera yuko rimwe na rimwe bati vuga utuzi abantu bari buhite bumva avuga ko nakoze kuri televiziyo avuga ko nakoze mu kinyamakuru avuga ko nakoze mu nganda ubivuga mu buryo bwiyubashye kuvuga uti nakoze mu nganda bakagira ngo wenda wari umushakashatsi ari wowe hari ikibazo mbese niba hari uko twavugaga ngo turenganya ngaga abanyarwanda umurimo wose ni umurimo iyo mirimo wakoze aho hantu ntaho wayikora erega imirimo nese ntabwo umuntu ashobora gukora imirimo ibiri icyarimwe ibyo nibyo bitari byo ariko umuntu kandi nagira ngo ibyo ni iby'impyisi ntabwo nawe umunyamakuru ngo mbe n'umuhinzi ku rundi ruhande mbe mpinga utuntu twinjira iyo ufite umurimo uriho ukora urawukora ukawuvaho ukajya ku wundi niyo mpamvu abantu bakora imirimo irenze umwe oya niyo mpamvu mujya muzavuga muti ese bari abantu b'i Burayi ko bakora iyi mirimo batagombye gukora nuko baba
bakoreye umirimo icyo gihe cyayo aho kwicara. Ikindi nanone biterwa nuko sosiyete baba barimo iha agaciro imirimo yose. Imirimo rero ikibazo nuko ya mirimo isuzuguritse hano mu Rwanda n'ubundi ihegira igihembo gisuzuguritse. Nayo rero hariya mu mahanga impamvu nta mirimo isuzuguritse nuko buri murimo wose ugira agaciro ukanagira igihembo gifite agaciro. Nibyo ngira ngo ibyo ngibyo umuntu yanabiganiraho cyane akabitinda akabimaramo umwanya. Mbere na mbere umuntu yakwibaza ati aho hose mu Bufaransa n'ahandi n'ahandi wajyaga hehe ngira ngo urugamba rwo kubohora igihugu no guhagarika genocide rwari rurangiye wari warize kubera icyo utazaga mu gihugu ngo wicare ukore cyane yuko iyo mirimo nk'uko urimo kuyivuga kwigira igiciro ariko ku rundi ruhande bavuga ko iburayi nta nyungu nzima igusigira kuko n'ubundi byo winjiza urabitakaza muri depenses ziba ari nyinshi muri biriya bihugu. Umuntu akaba yakwibaza ati niki cyatuma gutagaruka ukore mu Rwanda kandi waramenye wari ufite bwari buri ku rwego ruri hejuru icya kabiri noneho ese aho wagumyeho koko umusaruro wawukuyeyo cyangwa ibyo bavuga n'ukuri nta musaruro ubamo muri ako kazi i Burayi? Oya ku kibazo cya mbere kuvuga ngo niki cyatumye utagaruka naragarutse ahubwo wenda wabaza impamvu namaze imyaka nyine kuki wowe utahise ugaruka nanjye navuze ku rugamba rwo kubohora igihugu no guhagarika genocide rukirangira. Ntabwo ari genyine ni ikibazo nasubiza mu mwanya w'abanyarwanda bari babaye muri ubwo buzima nk'ubwanjye nuko abanyarwanda twavuye mu gihugu duhunga siko tutashakaga kubaka u Rwanda hamwe n'inkotanyi. Oya nuko inkotanyi ari ukuntu zaje noneho habaye mu bihe by'intambara noneho intambara irabanza igatera ubwo abantu bagahunga. Noneho iyo ugeze aho uhungiye ntabwo waza ngo wite mu masasu cyangwa se ngo uhituza gutya utabanje kunegosiya cyangwa ngo umenye inzira yo gutahuka. Nk'ubu ngubu tuvuge muri 97 yego ubwo ingabo z'u Rwanda zazaga gucyura abantu bari barahungiye muri Congo zasanze abantu bamwe baraha zirabacyura ariko abandi bari bamaze kwambuka nari ndi mu bari bamaze kwambuka twarakomeje kuzageza ubwo naje gutahuka mu bundi buryo ariko si ukuvuga ko nazihungaga yego nubwo nazihunga si ukuvuga ko mba mpunga igihugu ahubwo kuva abanyarwanda bava mu Rwanda muri 94 buri munsi umunsi ku munsi hari umuntu watahukaga agatahuka buri wese akagira igihe cye. Icy'ingenzi burya ni uko igihe cyose umuntu agereye mu gihugu atangira agakora agashyiraho umurambo. Tukiri aho tutaranabivaho watekereje kugaruka mu gihugu ryari? Natangiye gutekereza kugaruka mu gihugu yewe nase ko nubwo nagendaga bwose ngenda uwakwereka ibyo nandikaga ndiho ngenda icyo gitabo nacyo uraza kukitunga si gitabo kimwe ndi musizi hari n'ibisigo nagiye nandika buri gihe ndeba uko igihugu kimeze nkandika nifuriza amahoro igihugu nifuriza ibyiza igihugu kuzageza ubwo ndibuka hari n'igihe nari maze kugera no mu Faransa ndi kumwe n'umwana wanjye ndumva hari muri 2006 nkamureba yari afite imyaka 5 hari n'itanu ndamureba ntekereza n'igihugu cyacu ndamureba nibaza ukuntu azakura n'ukuntu azatekereza ibibazo azibaza uko bazamusubiza wari mwana ukoreraga igisigo ni rwose uzakure nk'umwana w'umunyarwanda mu rugo mwakoreshaga ikinyarwanda. Oya ndavuga inyandiko nanditse nsa n'umwandikira ntabwo mvuga ko yari azi ikinyarwanda. Oya ngiye ndavuga inyandiko nanditse ntekereza uwo mwana ntekereza n'igihugu cyanjye yari ahari n'ubundi ariko kwandika mu bitekerezo
ukandika wandika utekereza igihugu cyawe utekereza ababyeyi bawe utekereza abana bawe ubundi inyandiko ukayishyira aho ngaho nibwo buryo bwo gukora umuntu ari hanze ari mu mahanga adahari ni nabwo buryo wareberamo ukavugutse uyu muntu wanditse biragaragara ko afite gukunda igihugu cye no kugishaka no kukifuza no kugira bimwe bitaho mu sickness urukundo rw'urukumbuzi rw'igihugu cye nari ndufite rero umuntu rero urimo urakureba avuga ko wakoreye mu mahanga wagiye no mu Faransa ni igihugu cy'inzozi kuri bamwe mu bana bakiri batoya hanze ngaho wenda n'abakuru nabo bashobora kuba bavuga bati twifuza kwibera iburayi ukaba waragize amahirwe yo gukorera amafaranga ukagera gute uza kugera igihugu garuka mu Rwanda uraza uyu munsi uri gukorera mu Rwanda baribaza bati uyu muntu nta bumenyi twamukuraho kubijyanye no kuba yatugereranyiriza izo situation ebyiri umunyarwanda ukorera iburayi ukora ako kazi utashatse ko duha ya mazina abantu bakunze gukoresha n'umunyarwanda uri hano imbere mu gihugu hari abo tubazaba ari burayi bati reka ntimuzaze hano hantu nta kigenda abandi bakavuga bati iki gihugu ubukene burimo ibibazo birimo wangurutsa nk'akanyoni nkigwira iyo ngiyo abantu bafite iyo myumvire haba ari abakunza ha cyane cyangwa bakunze hariya cyane cyangwa abeshwa ibi n'ibi wababwira iki nk'umuntu wabaye muri izo situation ebyiri abantu bari iburayi bakora akazi keza bagahembwa neza bakabona amafaranga menshi ariko nabo bakarya menshi bagasabwa byinshi burya amafaranga y'iburayi aba menshi gusa muri Afurika iwabo bari make baba bari make niyo mpamvu abavugishije ukuri nibwo bababwira bati ntimuzaze ko badatahuka se babimaze igihe babimbwira ko bataza ikibazo rero ngiye kubabwira gisigaye tuba tugomba kumenya nuko inzira zituma abantu bakoresha bose kugira ngo bagere iburayi ntago ari zimwe hari abo zivuna hari abo zorohera n'ibiki n'ibiki kindi nanone iyo ugeze iburayi kugira ngo ugere kuri urwo rwego rwo kubaho neza bigutwara igihe kinini uko jyewe rero nabibonye nuko imyaka umuntu amara ategura kugira ngo ajye kubaho neza iburayi ayikoresheje kugira ngo abeho neza muri Afurika igihe yazageraho akabaho neza kingana n'uwazakibaho neza ari hano nk'ubu ikigero ngizemo sinavuga ko hari benshi tungana batasubiye inyuma bari mu Rwanda bandenze kure kandi iyi myaka hafi 20 namaze i Burayi nanjye nariho ntera imbere ariko uko nateraga imbere iburayi ntabwo rero nje mu Rwanda naje ndi umunyaburayi ngo nitera mbere nagize iburayi ryose ndizane mbe ndi umunyaburayi hano mu Rwanda oya iburayi nabayeho neza nk'uko babaho neza ariko ari iburayi ariko ngeze mu Rwanda nongeye gutangira kubaka ubundi bushya urumva ko nge navuga nti umuntu wese wafata igihe cye mu gihugu cyose yaba arimo akakibyaza umusaruro yatera imbere noneho rero abajya iburayi bata igihe kinini cyane mbere yo kugerayo no kugira ngo batere imbere cya gihe cyakoza uwagikoresheje neza yibereye aho ari sinabuze umuntu urota kujya iburayi kubirota ariko niba ubona udahita ugendayo ngo ugereyo nyine utangire iterambere ryawe wita igihe ikoresha igihe cyawe mu Rwanda ariko ni kuko icyo gihe uzata uri gutekereza kuzagera muri Amerika uri gutekereza uvuga uti bizanakubuza no gushaka n'akandi kazi bikubuze gukora indi mishinga nguko kuko abantu bavuga ngo iburayi barabasize babasiga kubera ko bo baba barasigaye inyuma twihuse rero vuba
mu gihe bakirimo gutunganya icyo ngicyo nari ndimo ngenda ngerageza Dani gusobanurira abantu Philippe wari we muri rusange mu buryo bwimbitse akaba yaravukiye mu karere ka Nyaruguru mu mwaka w'1900 na 70 akaba icyo kintu cya cy'imyaka wari ukomojeho Philippe yageze no kukivuga avuga ko yarafite 24 muri genocide ubu ngubu ngira ngo bijuje 54 umuntu aramutse abaze neza Philippe kwa mujye twavuze byose bo twagize amerwe no duhishurira ko tari umusore nkanje cyangwa mugenzi wanje kubijyanye n'umuryango washatse ryari mbere yuko nkubaza ngo ufite abana bangahe kuko numvishe twavuze amateka yo guhunga tuvuga amateka yo kwiga tuvuga amateka yo kugira icyo ariko sinigeze numvamo akantu kakugaruye mu bumuntu bw'urukundo ujye mu rukundo nk'abandi basore muryango urukundo se ko urukundo rero nababwira ko aho burya mbaye ntafite urukundo ntago naba nkora ibyo nkora ubu ngubu ndetse urukundo nirwo rungira umuntu wigenga mubona kuko hari umutagatifu witwa Saint Augustin nasomye nkiri muto aravuga ati iyo ukunda ntabwo ugira ubwoba mu byo ukora byose kuko ubugamije urukundo nta ubugamije guhemukira urugukunda rero muriho munzana mu rugukunda abo muzabana rwakigabo nyine narwo burya turaruvukana nyine turaruremanwa kuko ndibuka ko mfite imyaka 16 nibwo nakoze igisigo cy'umukobwa nzakunda kandi nta muntu numwe ndakunda ntarigera nkundana n'umukobwa uburyo waba ukibuka kiri mu bisigo byanjye nasohoye noneho ngize imyaka 26 nibwo nakunze kandi ndarongora urumva ko umwana wanjye wa mbere yavutse mfite imyaka 28 urumva ko afite hafi 26 nibyo hari n'abandi rero bakiri bato hari n'abato cyane ngifite ariko Imana ngo yarakunze bya nyabyo amakuru bahamagara arambwira ati abana batandatu arabagwije oya ntabwo ari ibitangaza ntabwo bigoye nyine mu myaka 26 ubu maze kuri hari abana batatu bavukiye hanze hanyuma nje mu Rwanda naho hari batatu bamaze kuhavukira batoya turi kumwe baryoshye ubuzima bwanjye nkumva ndishimye binatuma nanjye nkomeza kuto nta kibazo yego ngira ngo rero amafoto ibyo aribyo byose yabonetse kugira ngo tuyasorezeho badushyiraho ifoto ya mbere ubundi tukakubita tubangura twihuta cyane ariko nabo bazi guhitamo muri abakandida batatu ngira ngo bemejwe na komisiyo y'igihugu y'amatora usibye wowe abandi babiri bahari ni bariya uyu munsi utari mu mwanya urimo ukaba ugiye gutora igikumwe cyawe wagitera kuri kuhe muri abo babiri urimo kubona His Excellency Paul Kagame ndetse na Dr. Frank Habineza none se muragira ngo ntore ku mugaragaro kandi itora ari ibanga ibyo ari byo byose ubu ngubu uri umukandida hari uwo wumva imigabo n'imigambi ye ukavuga uti ngiye no kwiyunga cyane ko bijya binabaho nakwiyunga kuri uyu ni muri uru njyewe nari nzi ko mugiye kuduha nk'aba nose bari sinzi nari nzi ko ugiye kuduha nk'abandi bantu natoramo nk'abaminisitiri uvuze uyu nguyu wamutora wamutora iki bibaye kukwiyunga urabizi ko umuntu ajya agira kandidatire akavuga ati yewe noneho ya majwi yanjye cyangwa imbaraga zanjye zose nzishyize kuri uyu hariya rero nimwongereho na Mpayimana babe batatu kuko kugeza kuri uno munota abanyarwanda baratureba turi batatu bategereje uwo bazatoramo none nubwo ndi hano nicaye ntabwo wahitamo ntabwo nashobora kuko erega ubu ngubu nubwo nzajya gutora
ariko nzagenda gutora ntekereza ko abanyarwanda aribo bariho batora uzabayobora kandi nawe uzitora nshobora sinzi uko nzabigenza ariko ndahamya ko ni muhashyira abantu batatu buryo waba uri mu matoro utikigiki ubundi mushyire mu mwanya mushyire mu mwanya wanyu arimo arashidikanya kuri support ye none se wishidikanyaho umva ufite igize uti sinzi uko nzabigenza utazihama note nubwo nakwitora nzaba ntekereza wowe mvuga nti waruko Daniel Rurema yatoya ati kuko ariko wowe zihijwe izwi ryanjye se ikingenzi na nuko turahari kugira ngo abanyarwanda bishyireho ubayobora yego reka dukomeze kwifota ikurikiraho ngira ngo icyo cyumvikanye kugira ngo ducunguze uburyo umwete ngira ngo kuri bariya dufiteho Louise mushiki wabo dufiteho na Mimosa ubwo bitangiye noneho ku urabona bitangiye kumera neza ati bitangiye no koroha urumva ko kiri buze kukorohera aha ngaha rero tukaba tuvuga tuti uramutse utorewe kuba perezida w'igihugu kuri manda itaha muri abangaba babiri akaba aribo bagushyiriraho imbere ku meza ninde wagira minisitiri w'intebe kuri manda yawe none se ko maze uriya nka Louise ubwe igihagararo cye kinarenze na minisitiri w'intebe ahubwo aramutse twiyamamazanye we nanjye aho ni ikibazo cyaba gikomeye amutora naho ari kumuha umwanya wa minisitiri w'intebe gusa hari undi najyaga ntekereza hari n'abandi mba ndiho ntekereza ariko murakoze kuba mumuzanye muri bariya muri guverinoma yanjye namufatamo pe yes ubu ni Louise mushiki wabo ngira ngo twahita dukomeza ku yindi foto tudatinze kugira ngo ducunguze uburyo umwete u Rwanda rero ntagarakarwa ruri ku isi iriho n'ibindi bihugu kandi rugirana umubano mwiza n'ibindi bihugu bitandukanye umuntu akaba yakwibaza ati wowe ugereranyije imikorere ya Biden ndetse na Donald Trump n'ibyabaye kuri manda yabo cyane ko zabo cyane ko inguya cyikomeje ubona byibura watwaye neza leta z'umwe za Amerika ruwe oya Trump ndamwemera tujye ku yindi foto tudatinze Trump uramwemera cyane twakomeje aho ngaho murumva ko bisobanutse ngira ngo ni nayo foto ya nyuma buriya siyo yari ya nyuma Daniel niyo yari ya nyuma ndumva njyewe muri rusange ibibazo twari twaguteguriye ari ibyo cyane ko tuzakomeza no kuganira hatari icyo mugenzi wanjye ashaka kukubaza twakureka tugakomeza ni akabazo koroshye n'ubundi ni ya manifesto n'ubundi twavugagaho Philippe 2017 n'uyu mwaka ubona ari iki gitandukanye ubona ari irihe tandukaniro riri hagati y'iyo myaka irindwi twavuga tujye kujya mu gihe cy'imyaka itanu cya manda urumva tujya ku myaka irindwi ni icyo ubona ukavuga ati noneho mu byo nari gukora 2017 hari utuntu ngomba kongera muri iyi myaka ikintu nongeyemo ni ikintu nongeyemo ni ukwita cyane cyane ku mugabane wa Afurika kuzamura nyine ariko nicyo ni nacyo cyanatumye mvuga nti hari ikintu gishyashya ntavuze muri 2017 ko muri 2017 nateguye amavugurura ashoboka n'ibitekerezo hafi ya byose muzasanga ko hariho ibyo ntazagarukaho kubera yuko byakemuwe muzasanga ko hariho ibyo nshobora kongera gusubiramo kuko bitakozwe ariko mumbajije igishya nongeyemo n'icyo ngicyo ni ikijyanye n'u Rwanda muri Afurika burashaka kutugira abambere bifuza ko abanyarwanda bagera ku rwego rw'ubunyafurika ku buryo mu myaka iri imbere tuzaba ishingiro ry'ubwumvikane bw'abatuye Afurika ni ukuvuga bwa bumwe turiho duharanira ntago
tuzabugeraho twenyine tukabwiharira twenyine nta nta bushobora no kuzageraho bukaducika ariko tubuha tubuzamuye tukabugeza ku rwego nyafurika rwazarushaho gukomera ni hari nk'ibihugu ubona bikeneye ako kantu bifite bike rwose hari byinshi nyine nitushyira muri politique ya manditaha nshoboye kubisobanurira abanyarwanda bakabyumva ashobora kwemezwa cyangwa se gatorwa hari n'igihega utanatorwa ariko igitekerezo wagitanze neza uwatowe agashobora kuba yagiha agaciro biba bishoboka ndahamya ko hari impinduka zishobora kuba hari ibihugu byinshi bya Afurika bishobora kuzavuga ziti rwa Rwanda kara kantu rururo rutuzanira turagakeneye ugasanga tubyubakiyeho Yes, ndumva ari ibyo ngibyo tugushimire cyane rero Mpayimana Philippe ku mwanya wawe ndetse turakwifurize amahirwe masa mu rugendo ugiye kujyamo rwo kwiyamamariza kuba umukuru w'igihugu kuri manda igiye kuza The Choice Live